nkurikije uburyo yamutemyemo njyewe nkurikije nuko nabirebesheje amaso yanjye nabonye yari afite ibindi byari bibyihishe inyuma kuko niba umuntu atagize impanuka agatema umuntu agatema umutwe akongera agatema kugeza ubwo ari bukureho akawushyira ku ruhande yukwirwanira ngo tukire yakwitwara nuko yari afite umuhoro yawushyize mu ntuza mu ikabutura nk'ipantaro ahita awufata arawunemesha ku kaboko maze kuwutema ukagutema ku kaboko mana amaraso aravirirana agiye gutema mu izosi mpita nunama mpita ndyama hasi nyina waraje aritambitse maze kwitambika nuko mpita mpaguruka nirukanka n'abana bari kurerana najyanye ngo bantwaze yamutemye umugenda kuko bigaragara yuko akaboko yari ari hafi kukamanyura nako ariko noneho mbere yaho intoki zagiye zitakara mu nzira kuko byumvikana yuko yategaga akaboko agakata urutoki noneho yamugejeje hepfo bigaragara yuko mu mutwe hari imihoro igera muri itanu bivuze yuko yari amaze gucika intege noneho yitura hasi icya mbere abaturage twabahamagaye kugira ngo tubashe kubahumuriza bumve ko nta byacitse nubwo habaye ikibazo cy'abapfuye ariko kandi tubasabe kugira umutima w'ubumuntu ko niyo hari umwe wagira ikibazo na mugenzi we atahitamo kuba yamuvutse ubuzima bwe mu gihe twibuka ku nshuro ya 29 Jenoside yakorewe Abatutsi uyu munsi nibwo inkuru y'akababaro yatugezeho yuko mu ijoro ryakeye mu masaha ya saa kumi zishyira saa kumi n'imwe nibwo uwitwa Izabayo Silvestre yishwe n'umuturanyi we witwa Ntabiringirwa Eric. Iyi nkuru rero ni mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rutunga akagari ka Kabariza umudugudu wa Nyamise niho iyi nkuru rero twagiye kuyikurikirana uyu munsi bivugwa ko uyu mugabo yabashije kuhabasha kugira inzego zishinzwe umutekano harimo polisi basanga yifungiranye nyuma yo kumwica urupfu rw'agashinyaguro asohotse asohoka arwanya inzego zishinzwe umutekano bahita bamurasa nawe ahita apfa nyuma yaho rero ubuyobozi n'inzego z'umutekano ziri muri RIB baracyari kubiha umurongo ukwiriye natwe twagezeyo mu rugendo online TV tuganira n'abaturanyi tuganira ndetse n'umugore wa nyakwigendera ndetse na mushiki we babasha kutubwira umuyobozi w'umurenge nawe twaganiriye nyuma duherereye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Rutunga niho turi tuje gukurikirana inkuru ya nyakwigendera muri iki gitondo nibwo twumvishe ko hari umugabo wishe umuturanyi we uyu ni mushiki wa nyakwigendera niwe tugiye kuganira mukomeze gukomera kandi mwihangane murakoze uradusobanurira neza ko nibwo tukigera hano inkuru twumvishe byagenze ute wenda uburyo wowe ubizi ni ukuvuga ngo njyewe gusa ukuntu nanjye nabyumvishije mbihawe n'umudamu we kuko njye ntago nari mpari yamajije guhembuka nyine turavugana ahantu rero yamutsinze ni ahantu bari barafatanyije n'iwabo w'uwo muhungu guhinga ibijumba ariko ngo kaba reka tubanze dusubire inyuma gato kugira ngo abantu baze kubyumva neza ahantu turi aho nyakwigendera ari we musaza wawe niwe mu rugo yari afite umudamu n'abana afite umudamu n'abana bane uwo muntu wari wamwishe ni umuturanyi nyine wo mu ikaritsiye yaho atuye bari basanzwe babanye gute wenda nk'abaturanyi ni ukuvuga ngo nyine muri rusange twabanaga bisanzwe mu rwego rwo
bwo kwiyubaka ariko tudahuje ariko urabona muri iki gihe nyine no kubana n'abantu bose yego ubwo rero kubwo ibyo we nkurikije uko nabonye yamwishe ni ibintu bitamutunguye wowe ngo yari yarakoze genocide oya ni umwana w'umusore keretse papa we niwe wari warafungiwe ibyo ngibyo kandi nkubwira ngo mu byo nubundi papa yarafungiye hari umwo abo yishe muri genocide bo muri famille yanyu yego ubwo rero kubw'ibyo ukurikije uburyo yamutemyemo njyewe nkurikije nuko nabirebesheje amaso yanjye nabonye yari afite ibindi byari bibyihishe inyuma kuko niba umuntu atagize impanuka agatema umuntu agatema umutwe akongera agatema kugeza ubwo ari bukure akawushyira ku ruhande umwana w'umusore yari afite imyaka nk'ingahe afite nka 28 kugeza ubwo umuntu atema undi agatema agasubira inyuma ijosi akarikuraho akanariterura akarijugu komera cyane akabuza yakoraga nyine ibyo yari agambiriye mu mutima kubw'ibyo rero nyine nubwo ntafite byinshi byo kuvuga uburyo wabibwiwe byagenze ute intandaro y'ibyo bintu byose byabaye kugira ngo intandaro njyewe uburyo nabibwiwe bambwiye yuko bari bafatanyije nyine n'iwabo w'uwo muhungu ahantu guhinga ibijumba noneho birangije umudamu we ajya gukura ibijumba ariko ajyanye na nyina w'uwo muhungu noneho bageze mu murima uwo muhungu arababwira ngo nibakure aze atoragure ati se uratoragura ibijumba warabihinze ngo mube muretse ngo uwo nshaka nta n'ubwo ari mwebwe uwo nshaka ndi bumubone ubwo yafashe umufuka ngo ajye gutoragura ibyo bijumba umudamu w'uwo mugabo wa hano nyine arawumwaka awumwasa ahita mukubita umuhoro hano ku kuboko n'ubundi haratemye amukubise umuhoro agiye gusubizamo uwo ku ijosi ngo arikureho undi arawukwepa mama we aritambika undi arirukankaza hano ageze hano rero umugabo kubyakira biramunanira ahita amanuka amanutse ahura n'uwo muhungu aramubwira ngo hagarara ni wowe nashaka ahita amukubita umuhoro aragwa ahita amutema intoki zose azikuraho kugira ngo atamurwanya amajije kumutema izo ntoki zose ahita amukurikira amutema ijosi nkurikije ukuntu babimbwiye nyine yasubiye inyuma arishingamo umuhoro ararijombora ararikata arijugunya hirya amutema n'ukuboko kubw'ibyo rero ibyo byabaye ryari byabaye saa 10 za nimugoroba ibyo bintu byabaye nta baturanyi babashije kuba bari hafi bamutinye nyine ariko babashije kubibona babibonye kubw'ibyo rero kubw'ikibazo njyewe mfite uyu munsi ku itariki y'ejo nibwo twatangiye guhigwa muri 94 yego bw'ababyeyi bacu babishe yego ewe wenyine musaza wanjye nari nsiganye mama nawe yaguye ku gasi nk'uko nguko yishwe n'ibyuma ihangane komera none na musaza wanjye niko apfuye n'imiryango yacu niko yashize kubw'ibyo njyewe nabonye uwo muntu
atamwishe kubwa impanuka ahubwo yamwishe kubwa umugambi yarafite. Nguko nabibonye. Makomera ihangane. Akundi. Sitwavuganye ko komera. Sitwavuganye ko wihangana mute. Ndabisi ndabikomera rero. No komera. Ndabihangane. Natubwira amazina yawe natubwire uko scenario yagenze. Byako byakubye byabagendeke. Uko wiye. Njewe se. Uko Nyirahabuhazi Francis. Nyirahabuhazi? Nyirahabuhazi Francis na. Tubwire uko byaye kugendeke byagenze gute. Niba hari icyo wibuka. Ni nuko byagenze. Cyane umuntu saa cyenda. Nuko hari ahantu twari dufite ibijumba byadufatanye. Tujya guku nyine. Mama wawe, mama umubyara w'umuhungu wa ne. Tujya gukura ibijumba nyine aho twadufatanyije gukugira guhinga nangije uwo muhungu adusangayo amajije gusangayo kudusangayo aravuga ati mukure vuba ibyo bijumba ngo mbitware nuko nyine aramubaza se urabitwara kubera iki ati njyewe ati umugabo w'uyu nguyu yanyambuye amafaranga ko yambwiye nise amafaranga n'ibijumba bihuriye he ko ntigeze mfatanya nawe guhinga ibijumba nuko ndamubwira nti rero nimba ushaka amafaranga yawe zamo kujya mu rugo ayaguhe ariyo ati yewe ati icyo nshaka ntago n'ibijumba ese urashaka iki ati icyo nshaka nuko mubona ngaha byose nkabirangiza nuko ati ariko n'ibijumba ndabitwara ntago utwara ibijumba kuko ntago nafatanyije nawe guhinga nafatanyije n'iwanyu nuko aza afata umufuka nari mfite maze guwufata ndamumwatse ahita atora isuka nari mfite agiye kuyitwara nyikifata tukiri kuyirwanira ngo kiri kuyirwanira ngo tukire yo kuyitwara nuko yari afite umuhore yawushyize mu ntuza mu ikabutura nk'ipantaro ahita awufata arawunemesha ku kaboko maze kuwutema ku kaboko mbona amaraso araviriranye agiye gutema mu izosi mpita nunama mpita ndyama hasi nyina waraje aritambitse maze kwitambika nuko mpita mpaguruka nirukanka n'abana bari kurerana najyanye ngo bantwaze arambwira ati yesu ndayitwara ngeze haruguru ku gasozi ahantu hari igitare yesu ndayitwara n'ibijumba ndabitwara atari ko ntago bicira hano ndajya kumushaka mpaka mubonye mbirangije byose nise amafaranga igihumbi uri kuvuga biwaniye n'ibi bijumba cyangwa n'ubuzima ushaka kuvukisha umuntu ngo ho yagenda weho nta n'ikintu mubaza nimubona byose ni byose biri burangire nyamara kuzamuka rero abana bari bagiye birukanka barira baza babwira papa wabo ati sariko maramutemye amaruka yirukanka aje nk'utabaye ndazamuka duhurira mu nzira ku irembo ry'iwabo arambwira abonye amaraso ari kuvirirana
arambwira ati ni gutya kugize ni gutya ngize ari kubyihorera tujye kureba ubuyobozi arambwira ati reka manuke nago nayo nabyemera kuba kugize gutya ndabangomba kujya kugenda tukabivugana neza kuno impamvu gutemye gutya ubwo rero umuhungu yari yariye karungu maje kumbwira yuko namubona aribwo biri bukemuke ubwo nyine cyakurikiyeho ntabwo nyize ngiye nakomeza indiza ndazamuka nzamuka nsa inanga kureba ubuyobozi ngezeyo n'amakuru amakuru ari kunshyira yuko agezeyo yayise amutema akaboko maje kumutema akaboko abona birakaza arirukanka amaje kwirukanka namwirukanka nagiye namutema umugenda amaje kugera ayikubita hasi amugiye hejuru amutema amuca igihembo igihimba cyo hejuru niko mbyumva njye ntago nabibonye aramukata aramuhisha namutwe ngo arawujanjagura mama ariwe ibyo ntago twabihuza n'ibihe turimo. Okay, ndi Rutagengwa Viateur, nsanzwe ndi umunyamakuru nkora ku maradiyo atandukanye, nkaba ntuye muri uyu murenge by'umwihariko ndi n'umujyanama mu kagari wazamukiye muri uyu mudugudu wa Nyamise mu kagari ka Kabariza. Ejo rero tumaze gusoza ibiganiro byo kwibuka, twagumye hano ku gasantere buri wese atuje. Bigeze nko mu masaha 10 n'igice twumva inkuru yuko uyu mugabo atemwe yishwe. Habanje kuza witwa Habyarimana ushinzwe umutekano mu mudugudu. Noneho nge ndamutelefona ndamubaza nti bimeze gute. Ambwira amazina yuyu ati byarangiye igihimba yagitandukanyije n'umutwe. Nahise nshaka umumotari namanukanye n'umuveterineri ndetse n'undi muntu w'umudaso ariko yambaye gisivili turamanuka dusanga abaturage barakikije impande zaho uwo mubiri wishwe uherereye. Nige muntu wamugeze iruhande bwa mbere ariko ngo byari ibintu biteye ubwoba. Nibyo koko nk'uko umudamu wabivuze yamutemye umugenda kuko bigaragara yuko akaboko yarari hafi kukamanyura nako. Ariko noneho mbere yaho intoki zagiye zitakara mu nzira kuko byumvikana yuko yategaga akaboko agakata urutoki. Noneho yamugejeje hepfo bigaragara yuko mu mutwe hari imihoro igera muri itanu bivuze yuko yari amaze gucika intege noneho yitura hasi. Yituye hasi wa wundi aramucoca ahita akata umutwe awunaga hepfo ku kintu cy'igitsinsi cy'igiti. Nari muriho nige wabashije kuzamura abaturage ngo bahave kugira ngo hatagira abahura n'ihungabana. Hari n'umwe wanciye muri humyajya yo mudamu ariko yazamutse yahungabanye avuze induru avuga ati interahamwe zagarutse. Hanyuma rero ku bijyanye n'umutekano mu by'ukuri natwe byacu byatubabaje kuba bihuye n'itariki ya karindwi twatangiye icyumweru cy'icyunamo ni ibintu byatubabaje mbega byaturenze. Ariko rero nta kundi byagenda makuru aradushyira yuko n'ubundi ngo yari yabigambiriye yuko ari bukora akantu. Noneho nkimara kuhava abayobozi n'inzego zimaze kuhaza nerekeje ku rugo rwa se aho yari yihishe mu nzu. Ariko noneho inzego z'umutekano zari zapanuwe zagose urugo bariho bamwinginga bati sohoka wicare hano hasi yabananiye avuga ati jyewe uramuka yinjiye hano byose ni hahandi ndamwica kuko yari yamaze kuba nk'ikihebe. Noneho naciye mu baturage negera inzego z'umutekano nkanjye umuntu w'umunyamakuru wenda wabaye n'umusirikare negera aba basirikare ngira ntya ahagaze mu rugi murebera mu kirahure yambaye umupira w'umweru mutunga itoroshi ya telefone ndabaza ntese n'uyu aravuga ngo viate ni wubaza ngo ni jyewe ngo hagarara nze nkwereke. Yafunguye serire inshuro ebyiri abasirikare batangira kuba standby yo kuba bahangana n'umugizi wa nabi ugiye gusohoka mu iyo nzu. Abonye ibintu bikomeye arongera arafunga
inzego z'umutekano yinahiza mvuga ntereka nigendere nizo zishizwe akazi kazo zirakora igikwiye uko byagenda kose twe turabyakira nguko rero uko byagenze gusa byatubabaje urabona yuko abaturage bose bacitse ururondogoro gusa icyo nakongeraho abaturage b'ubwabo iyi inzego z'umutekano zitaba wabonaga bo bashaka kujya kumwisohoreramo byashobokaga ko bagombaga kuba bamurundaho n'amabuye yose ibintu bakasambura bakamukuramo ariko inzego z'umutekano zari zihari nizo zari zishinzwe ako kazi gusa ubwo ibyakurikiyeho mu bibazo inzego z'umutekano nizo zibishinzwe n'amateka igihugu cyanyuzemo bavuga ko isumu byaragezeho muri Jenoside yakorewe Abatutsi 94 bakavuga ko banabihuje n'itariki yo kwibuka ari umugambi ubusa nkaho wari wateguwe bijyanye no gutoteza abarokotse oya ntabwo ibyo twahita tubyemeza byakorerwa iperereza ukuri kwa kuko kamenyekana ariko icyagaragaye bapfuye ibyo bijyanye n'uwo murimo kuri ubu hari inteko y'abaturage inzego z'umutekano mu gihugu n'abaturage abaturage barasabwa iki by'umwihariko munatubwire ibijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge uko bihagaze hano bivuze n'iki gihe cyo kwibuka ku nshuro ya 29. Okay. Icya mbere abaturage twabahamagaye kugira ngo tubashe kubahumuriza bumve ko nta byacitse nubwo habaye ikibazo cy'abapfuye ariko kandi tubasabe kugira umutima w'ubumuntu ko niyo hari umwe wagira ikibazo na mugenzi we atahitamo kuba yamuvutse ubuzima bwe iyo niyo message ya mbere kandi no kongera kubasaba gutanga amakuru igihe babona hari abantu bafitanye amakimbirane cyangwa ufite imyitwarire runaka itameze neza kugira ngo hakiri kare tugakomera icyaha kitaraba ku buryo hatagira umuntu ubuzima bwe bujya mu kaga turabashimiye cyane murakoze cyane Imana tujya ngo dukomereze kuri aka kaga kabagwiririye bimwabyakiriye mute uyu wagiye gutemagurenya kwigendera baravuga ko ngo n'ubusanzwe babihuza n'amateka yagwiriye u Rwanda bitewe n'uko n'umuryango we wakoze Jenoside yakorewe Abatutsi si bitwabihuza koko ubu n'ikijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge bwo kishoboka hano gihagaze gute ngiye uko mbibona ibi byose nibyatugwiririye nta wari uzi ko byagomba kuba bihuje n'uko twari mu cyunamo twibuka iriya minsi Jenoside yabaye hano noneho rero twajya kumva tukumva ngo kuri uyu munsi twatangiriyeho icyunamo irishyano riraguye bikoze umuntu yishe undi aramutemya mu cijuru se nk'ibyo ngibyo twese twahise twumirwa turabihuza n'ibi bihe gute hari ingengabitekerezo yaba iri muri ibi bintu uretse gusa ko numvaga bavuga ko n'uwo wakoze ibyo ngibyo yarasanzwe imbere hose ngo yarasanzwe yararwaye mu mutwe noneho njye nkavuga ntubanza uko kurwara mu mutwe nabyo byari birimo wenda akaba ari bwo yakoze ibyo ngibyo bigahuza ntabwo rwose nanjye ubwo namwe nuko nabivuga nanjye byatuguriye gutyo mbega twumva ko ari ibintu bitari bisanzwe noneho bikaza akaza kubikora bihuje n'uko twibukaga turimo kwibuka ku nshuro ya 29 n'ubundi insanganyamatsiko igira iti twibuke twiyubaka twiyubaka ariko se abarokotse ba hano rutunga mubanye mute n'imiryango yireze ikemera icyaha bakakora ubundi rwose twabonaga byari byiza nta kibazo cyari kirimo uretse ibishyano ryatugwiririye hano muno n'umudugudu wa Nyamisi murakoze cyane Nihangane kubwo ibyago twagize ngira ngo ntimwajyaga mubona abantu baza kubafotora ntabwo ari ibyiza barimo badufotore uyu mugabo muramuzi urimo udufotora oya nta kibazo so rero mwakoze kubanza kwitabira nicyo cya mbere tubashimira ariko turagira ngo tuganire namwe kubwo ibyago twaraye tugize tubashe gufata ingamba z'uburyo twakwitwara kugira ngo hatongera kuboneka igikorwa nk'iki kigayitse si byo ko ndibwira ko nta muntu wagishyigikira n'umwe iki kintu cyabaye ni ikidasanzwe cyatunguranye none wa polisi ku munsi
w'itariki 7 z'ukwa kane rero reka mbanze nakira abayobozi turi kumwe kugira ngo tukomeze inama se gitifa ni hehe